inama y'umunsi. Umukobwa umwe yabonye promotion mu kazi yakoraga, bamugira umuyobozi w'abandi bakozi. Nuko abo bakoranaga batangira kumuvuga bati nta kazi azi, ntacyo ashoboye. Yabonye promotion kuko yaryamanye na bosi n'ibindi byinshi bimusebye. Nuko umukobwa ayo magambo yabo bakorana atangira kumuca intege no kumusubiza inyuma. Umunsi umwe ajya gusura se wiberaga mu cyaro, wacuruzaga ibintu bya kera by'agaciro birimo amavaze, ibibindi n'ibindi nk'ibyo. Agezeyo abwira se ibya promosiyo yabonye mu kazi, amubwira n'ukuntu abantu batabyishimiye, batangira kumuvuga nabi no kumuca intege. Amubwira n'uko yiyumva, yumva yabuze kuhaje, yumva yasubiye inyuma, yumva nawe rwose atagifite umuhate w'akazi bitewe n'abo bahura buri munsi bamuca intege, bitewe n'amagambo yumva hirya no hino mu bo bakorana. Nuko se w'umukobwa aramubaza ati kuki ureka abantu bakakwereka ko ntacyo ushoboye mukobwa wanjye? Umukobwa nawe ati abenshi dukorana ni abantu basobanutse baza akazi kandi bagafitemo uburambe, cyane ko abenshi naje mbasanga mu kazi. Ise ati mwana wanjye ibyo byibagirwe, atahubwo hari icyo nshaka kugusaba. Wamfashije ukangira mu isoko ukangurishiriza iyi vase byibuze bakaguha 90,000, aba ariyo mafaranga make ya nyuma wakira. Yari ivaze nziza cyane, zimwe zigezweho kandi zikomeye. Nuko aragenda ajya mu isoko, umukobwa akabona abantu barayireba gusa bakayitegereza, ariko habura n'umwe uyigura. Bakaza bakayireba gusa barangiza bakigendera, habura n'umwe uyigura kugeza ubwo umukobwa bumwiriyeho afata icyemezo cyo kuyisubiza mu rugo. Bukeye Isa aramubwira ati iyi vase yabuze abaguzi mu isoko, atari ko yijyane hari abacuruzi bagenzi banjye, hariya nanjye njya gucururiza. Uyijyane ubabaze uti iyi vase mwayigura ngahe, ariko ntuyigurishe. Wowe ubabaze gusa ati baguha amafaranga ngahe, niba mu isoko twarabuze abaduha 90,000, ugende ubabaze byibuze ngo bo iyi vase baramutse bayiguze bayigura ngahe. Umukobwa yayijyanye aho hari abacuruzi bari basobanukiwe iby'amavaze, nabo arababaza ati data arantumye ngo iyi vaze mwayigura amafaranga ngahe. Abacuruzi batangira kuyirwanira basa nk'abayisamira hejuru, bamwe bati ngenda yitangaho 300,000, abandi bati 250,000, abandi bati ngenda yitangaho 350,000. Umukobwa biramutangaza abaza si impamvu mu isoko habuze n'umuha 90,000, ariko abandi bakaba bashaka kumuha 300,000 kuzamura. Isati impamvu mu isoko banze kuyigura nubwo yaguraga make, nuko batazi agaciro kayo, ariko bariya bacuruzi n'abaprofesiyoneri bahise babona ko ifite agaciro kanini, bahise bamenya ikikozwemo, bamenya agaciro kayo. Niyo mpamvu basaga nk'abayirwanira bakaguha amafaranga menshi, kuko basobanukiwe neza agaciro kayo. Isa ati mwana wanjye nakohereje mu isoko mfite impamvu. Ati mukobwa wanjye impamvu nawe ari wowe wahawe promotion mu kazi nuko bosi yabonaga agaciro kawe, warakaza aragasobanukiwe. Abandi mukorana bashobora kutakabona, ariko bosi waguhaye promotion mu kazi ntacyo akwatse, nta ruswa akwatse, nuko yabonaga agaciro kawe mu kazi waragasobanukiwe. Ntago ameze nk'abandi bakozi mukorana batakazi. Ntugatuma abantu bakwereka ko ntacyo uzi, ntacyo ushoboye, nta gaciro ufite. Amagambo y'abantu ntakaguca intege, amagambo agusubiza inyuma akenshi aturuka mu kanwa k'abafite imitima yuzuye ishyari kandi batifuza ko watera imbere. Ariko umuntu ubona unasobanukiwe agaciro kawe azagutera kuhaje, azajya kubwira amagambo afashe intambwe zawe gukomeza kujya imbere, akwifurize ko wagera ku rundi rwego. Oye, si yari inama y'umunsi ngewe na Claudette Nsengimana mu kiganiro Tsimbura Nibakwe. Reka tuzasubire ku munsi w'ejo. Imana ikomeze ibarinde.